Umuhungu wandongoreye mu rusaku, Mana we! Abafana bari gufana, buri wese ari gufana ibye, nta muntu n'uyu n'umwe witaye ku byo abandi barimo. Uti byagenze gute rero? Twagiye muri umuhungu wandongoreye mu rusaku, Mana we! Abafana bari gufana, buri wese ari gufana ibye, nta muntu n'uyu n'umwe witaye ku byo abandi barimo. Uti byagenze gute rero? Twagiye muri arena, muri bya bitaramo bijya bibamo nyine, bakiriye abahanzi cyangwa se bakiriye amakonseri atandukanye. Noneho ku handi kwa kundi nyine umuntu aba ari kugura udutike hanze, turabyigana, turabyigana. Umuhungu wari uri inyuma yanjye nyine mbyiga, tubyigana, musubiza inyuma, numva mbyiga nanjye mubyiga, nta mikino, kuko rwose iyo imirongo yabaye imirongo, no kurwana bizamo. Upfa kuba icya mbere cyose uba ushaka rwose ari ukwinjira, ibindi ntabwo biba bikureba. Ubwo turabyiganye, turabyiganye, umubyigano ubaye umubyigano koko. Kera kabaye, ndebye inyuma nsanga ni umuhungu uri kundya hi, murebye ahita amwenyura araseka, nanjye mba ndasetse, kuko ubundi umuntu nk'uwo sinzi ikintu wamukorera. Ndetse nyine turagenda, birangira baduhaye nyine amatike afite imyanya nyine yegeranye, turagenda turanicarana, turicarana, turarebana nyine ibyo tureba, dusanga turi no gufana umuntu, dusanga turi gufana umuntu umwe hahandi umuntu ajya muri beat, nawe ukajya muri beat, mwese mugasara, mwumva mukumva ibintu ni neza cyane, ibyishimo bikaba ibyishimo ku mpande zombi, ko muba muhuje, ni nkaho navuga ati muba muhuje ikipe, aho muhita munamenyana. Ibintu birakomeza, turya show, turya show, turabyina, turabyina. Noneho kubera nari nambaye ikanzu, ntabwo ubundi umuntu agiye mu bintu by'ibitaramo ntabwo agenda yambaye iyi, aba agomba kwambara utwenda turi sexy. Erega ahantu dutambuka niho turambagirizwa, niho abagabo bakura abagore, niho abagore nyine bakura abafiancé beza no kumarana iminsi. Turagiye, turicaye nyine, turakomeje turareba, turibwirana, ambwira izina rye nanjye mubwira iryanjye, kubera ko twese twiyumvanamo bitewe n'uko twasanze turi no gufana umuntu umwe. Yego, turakomeje, turaganiriye iby'ubuzima busanzwe, utuye he? Ntuye aha, nanjye ntuye aha, bisa kumenyana nawe. Ati yego, uri inkubaganyi, kubera nyine nari nahereye kare musunika inyuma, arambwira ati ndi inkubaganyi, nanjye ndamubwira turi inkubaganyi kuko nawe wansunikaga. Ambwira se nyine ntangira kuzanamo ibiganiro by'ibishegu, ndamubwira ati buriya nka kuriya wansunikaga iyo uyinjomba, nyine atangira guseka, aravuga ati oya, nawe wikabya, witangira kubikabiriza. Ndamubwira ati oya, buriya nawe murabizi yuko iyo mushikwereye ibyimba ikamera nk'igiti, ubu si yo mbabaza. Tuguma nyine muri ibyo, turi kujokinga, tureba n'ibitaramo, twishimye, duseka, twasaze, life ari iyo ngiyo, twaryohewe. Hanyuma turakomeza turareba, igihe kiza kugera haza umuhungu aratubwira ati mwambabariye ko ahantu hose mbanze yuko nyine nicara banyimye umwanya, umwanya wanjye nasanze bawutwaye mpagurutse ngiye ngo, gusa ko ntazi gutongana nawubarekeye, ahantu hose ndi guca banyimye umwanya. Turamubwira ati mwanya nta kibazo, turegerana biranga, turegerana biranga, gusa kuko ndi mutoya nahise mpitamo kumwicaraho, mwicaraho namubajije nta n'amagambo menshi, ngiye mpita mwicaraho, abona namugezeho, turaguma turafana, turafana, turabyina, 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 turabyina. Noneho hari ukuntu nahagurukaga ndi nko gufana nyine nk'umuntu we wasigaye wicaye, agakanzu nyine kakaba kakahita kajya hejuru, namwicaraho nkamwicazaho amatako yonyine, ikanzu yigiriye mu birere. Mana we! Atangira gusa, noneho akajya yifata agafana, agafana, agahita anyuzamo akabahozeho, akankoraho kwaje. Ayi, ibyo bintu ntangira kujya ngenda mbitekereza hose, biramucitse kuko turi mu kavuyo, turi kubyigana, kuko twese turi guhaguruka tugafana, byaba bimucitse. Okay, ako sinabitindaho, sinabitindaho, ariko uko nkomeza kubigenzura, ibyo bintu byamubayeho nka gatatu. Mbona nawe rwose ntabwo byamubereye bibi. Ubwo rero umwanya waje kugera, nanjye ni twose ndatuza, akabaraga gasa nkaho kamaze gushira, akabaraga kamaze rwose kujya hasi, naricaye ndatuza, bamuryamyeho neza neza, babaye nka chéri wanjye. Kumbe se nta bya chéri, ababaye nka chéri wanjye, mbamwegamyeho, mbamuryamyeho, mbona nawe atangiye kumfata nk'akabebe, ankora ku matama, ankora ku kaboko nyine, nta n'umupira w'imbeho nari najyanye, ankora ku kaboko, asa nkaho nyine atangiye kunsinziriza, agenda ambembereza nk'akabebe. Bitangira numva nanjye utuntu tw'udutotsi turi kuza kandi ndi mu rusaku. Gusa nyine ntabwo byakunze ko nasinzira mu rusaku. Turakomeza, turakomeza, ndiyicarira. Bigeze aho nongeye gutora akabaraga ko nari ndi kunywa agafanta nyine kanyongera n'agasukari mu mubiri, ndongera ndahaguruka bundi bushya, noneho ndongera ndafana, ndafana. Umuhungu si bigenze uko, mbona nyine yatangiye kujya nkoraho ya mico nyine y'abahungu ntazi ukuntu imeze, akankora ku mabere, nayo nkatungurwa nyine, akamwijijisha kugira ngo umuhungu waje kutwaka umwanya we yari azi ko turi na couple, ariko nyine kubera ko nahise mwicaraho nyine yari azi ko turi couple. Gusa nanjye sinata umwanya mvuga cyangwa umusobanurira, amubwira utugambo twinshi, bitangira kunkoraho, numva nangiye gufata ukwanura, ibintu bitangiye kunyobera, numva mu mubiri wanjye hatangiye kwinjiramo ibintu by'ibinya. Natekereza se numva akaboko ke nakamanura nyine nkamwirekuza, gusa sinamwirekuza kuko numvaga byari bitangiye kundyoha. Muri uko kundyohana rero narakomeje ndamureka, arankorakora, ankoraho. Nyuma yo kunkoraho numva ndafashwe, nzamura akaguru kanjye k'ibumoso, k'iburyo ndakazamura nkamushyiraho. Maze kukamushyiraho rero nibwo yatangiye gutangira akajya ankora nyine ku gituza, akankoraho gake gake, asa nkaho ari gukora kuri rugongo. Ubwo mba ndatuye, mba ndasaze, mba ndashyukwe, ibintu biranyobera. Noneho uko gushyukwa, ibintu bincanze, binyobeye, mbuze uko nifata, nibwo nahise mfata ikariso nke, akariso gato k'agastring rwose, mba nkakuyemo. Muri uko kugakuramo mba ndagafashe nkashyize mu mupira wiwe, umupira we wo kwambara. Ubwo mba kwa kundi nyine mwicayeho nazamuye ukuguru, narihengetse. Muri uko kwihengeka nyine ayishyiramo, nkajya nigira nk'uri gufana, kumbe ndi guhaguruka, ijyamo yongera ivamo, ijyamo yongera ivamo, gutyo gutyo, ari byo twibereyemo, nzamuka ivamo gake, nongera nyimanukira, ibintu biba noneho buryohe. Ndakomeza nongeramo akabaraga, numva birandyoheye, numva birandenze, Mana we, numva ndishimye. Noneho uwo muhungu yari na mwiza, ari guhumura, ndahindukira ndamusoma, turasomana. Noneho abantu bose ko bari bazi ko dukundana, nanjye nyine nkabikorera icyo. Noneho nakoze ukuntu nengera agiye mucokoza, mwishinza, mwishinza, birangira nawe rwose nta kindi kintu abona yampemba usibye kundongora. Ubwo ibintu rero byagenze gutyo, nkajya nshishamo nkiyunamishwa, namara kwiyunamishwa nawe akajya ayifata agasa nk'usigiriza, kwa kundi umuntu agenda asigiriza gake gake kuri rugongo. Oh. Noneho uburyohe bukandenga, bukansaza, nkumva umutwe wose ugiye gusandara kubera uburyohe ndi guhura nabwo, numva biranyobeye pe burundu. Birangira umuhungu rwose turongoraniye aho ngaho gutyo, anandangirizamo kubera ukuntu nari namushinzeho, nyizamukiramo, nyimanukiramo kwaje, nta muntu uri kumenya ibyo ari byo. Bihita birangira nta kundi kuntu yabigenza kubera uburyo namushinzeho cyane birenze nyine ibikenewe. Arangije nyine turarangiza, aniza umupira w'imbeho, banza nawe yari yankunze ariko nanakonje kubera n'ako kajipo, kakanzu kagufi nari nambaye. Ko amaboko aciye nyine, imbeho iranyica cyane. Dusohotse ubwo twarongeye n'ubundi turasohokana nyine nk'abantu bafiyansanyije, tuhita twikundanira, turikundanira, ampereza umupira ndataha, nahanamo n'agakariso kanjye nayo nakibagiwe, ahubwo kwa kundi imbeho ikwica ku ntoki, sinzi ukuntu nagakozeho, numva mpaye, numva nyine harimo ibintu bigize amatsiko, mbikuyemo nsanga yewe ni akariso yanjye. Gusa muri icyo gihe cyo kubika ikariso yanjye nyine nyikuyemo, yarabanje mbere yo kubibika mu mufuka arayihumuriza. Ubwo nabwo nari nibagiwe ko ababwira ko umva yari yihumurije, avuga ati: "Mana, uyu ni umuhungu ufite uburaya muri we. Mana we, ibaze ariko umuntu wandongoreye muri arena kugera ndangije, na n'iyi saha sinjya mwibagirwa, mba numva mukumbuye." Njye ntabwo nizeraga yuko umuntu ashobora kurongorerwa ahantu aho ariho hose ngo bikunde, ariko bandongoreye muri arena ndabikunda, birandyohera, biransaza. Kugera ino saha mba nifuza yuko uwo muhungu byibura mba numva namuporopoza tukajyana n'ahandi hantu mu bitaramo, kuko bishobora kuba aribwo byaryo. Ushobora gusanga tugiye ku buriri byabiha, kuko buranyeka yuko wenda abantu barongoraniye ku buriri bibiha kubera ko baba bateguranye, bamaranye umwanya, umwe yitaye ku wundi. Ariko ubu nyine kurongorwa bigutunguye byo numvishe biryoha cyane, numvishe nta kibazo cyabyo, numva aribyo nzakomeza no kwikorera, kuko biraryoha cyane, wumve ngo cyane. Ariko narabikunze, njya nanabikumbura, kuko njya ntekereza kuzongera nkanamuha aho nyine tuzasubiranira mu gitaramo, dore ko twahisemo guhita twikundanira. Gusa ubanza tuzajya turongorana ari uko twajya mu bitaramo, kuko nyuma y'uko turongoranira aho nta handi hantu turongera guhana gahunda yo guhurira nyine kugira ngo tubinoze noneho tudafite ubwoba, tutareba hirya no hino. Gusa ariko nakunze uburyo yandongoye, twaje mu kavuyo ntihagire umuntu umenya ibyo ari byo.